niko kuri twinjiye ku mirongo imbere ku rugamba ku butaka bwa Perezida Volodymyr Zelensky kubabwira ibimaze gukorwa na ka 52 kajugujugu intambara indege rutura y'Uburusiya ibyikoreye muri za province ya majyepfo y'ikigugu ariko kandi mbere yuko turambura izindi page zikomeye zirimo amagambo amaze gutangazwa na Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky hari n'andi makuru avuye muri Korea ruguru kwa Kim Jong Un kwibarwa yanditswe n'uyu mutegetsi utegetse Korea ruguru ayandikiye mugenzi we getse Uburusiya Vladimir Putin ku magambo aremi kizere kandi arimo imbaraga amubwiye n'ibyo musabye uraza kubyumva kuri izi page zitandukanye kandi zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga mbere yuko tugaruka kuri byinshi reka tubanze twumve amagambo y'umutegetsi mukuru wa Ukraine Vladimir Zelensky narivno narokovino ibyo twabonye twarabibonye ibyo twakoze twarabikoze twasabye kenshi kwinjira muri NATO ariko bakomeje kudufata nk'indorerezi aho kugira ngo bemere ko tuba abanyamuryango reka twizere ko igihe kizagira ariko igihe kubanya Ukraine nicyo kizaba rukora nimukomeza gutinda umwicanyi w'Uburusiya nta kindi azaba akiturebaho uyu munsi reka dushime ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashije abarwanyi bacu kubona ibimodoka by'intambara ubiko bw'intwaro za Patriot Missile HIMARS n'ibindi bikomeye bishobora kwifashishwa ku mirongo y'imbere ku rugamba ndashima byimaze yo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden inteko ishinga amategeko y'ikigugu amashyaka yombi ndetse n'abanyamerika nzi neza ko ku mirongo y'imbere ku rugamba intwari za Ukraine ziri mu kazi uyu munsi twateye imbere mu byerekezo hafi ya byose gusa imbogamizi iracyari ya yindi ni uguhura n'ibitero by'indege z'intambara z'Uburusiya bikomeza kudusukaho misira magana icyo dukeneye kandi twari twiteze nuko tubonye Patriot missiles zishobora kudufasha guhanura izo ndege z'Uburusiya ariko kandi ntabwo twari twavana amaboko kugusaba F-16 kuko turabona buri kimwe ariko indege rutura z'intambara za F-16 zishobora kwigenza uko zishaka mu kirere cyacu natwe zikataka ibirindiro by'Abarusiya zadufasha kuri byose uyu munsi kandi ndanashima byimazeyo mpa icyubahiro brigade ya gatatu y'abarwanaho rukomeye ndetse na brigade ya 28 y'ibimodoka by'intambara icyo kimwe n'intwari za brigade 54 zikora ibikomeye mu mazi y'inyanja y'umukara muri Odessa bose bakomeje gutanga icyubahiro ku gihugu cyacu nta muntu n'uyu numwe uzifata ku gutega umutego abanya Ukraine mu gihe tuzaba dushyize hamwe nzi neza ko hari natwe bakomeje kutwiyomoraho mu gice cy'amajyaruguru y'Uburasirazuba ariko icyo ari cyo cyose Ukraine yaragikoze kugira ngo abo babone icyo bifuzaga niba mushaka gukora nk'ibyo Wegina yakoze mugashaka namwe guhirika ubutegetsi bwa hano Kevin muzabona ishyano niba mushobora kuvuga ko mwagambaniwe ariko uyu munsi mukaba mudashaka guharanira inyungu z'igihugu ngo murwanye umwanzi wacu w'Uburusiya ahubwo mukaba mukomeje kwiyunga mu gatsiko kagamije kwigomeka kuri twe nta kindi muzahura nacyo n'urusaku rw'ibiturika kandi ruzabashyira mu kaga gakomeye uyu munsi kuba ufite amaguru abiri amaboko abiri mazima utari kajoriti ukabushaka ko igihugu cyawe kimena amaraso udashaka gutanga umusada nta kindi igihugu cyagufataho cyangwa cyakwifuzaho no kugomba gufatwa ugafungwa nk'umugambanyi ibyo ndabibwira ukuriye ibikorwa byacu bya gisirikare byo kurwanya umwanzi agombe asobanukirwe kandi n'imikorere yanyu ifuditse yo gushaka gushyira mu bikorwa ibyo Moscow twifuzaho ko twaba turi kuryana ndasaba uwo ari we wese wagiye muri uwo mugambi gutekereza kabiri agatekereza kubwa inyungu z'igihugu cye ndashimira byimazeyo abari muri diplomasi ya Ukraine kubwo gutanga umusada wabo no gufatikanya n'ibikomeje kubera ku mirongo y'imbere ku rugamba tuzatakaza rimwe kabiri ariko ntabwo tuzatakaza ubwa gatatu icyo nzi cyo nuko
uburusiya nabwo ubwabo buzasaba ibigano bigamije amahoro icyubahiro kuri Ukraine yacu turwanira. Aya ni amagambo akomeye y'umutegetsi mukuru wa Ukraine Volodymyr Zelensky nk'uko bisanzwe abwira abaturage uko ibintu bihagaze ku mirongo y'imbere ku rugamba. Gusa amakuru y'ikinyamakuru Ukrainian Pravda cyo mu rwa mukuru Kiev cyo cyarenze amagambo yavuzwe na perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky cyongeraho ko mu majyepfo y'iki gihugu ibintu bikomeje kuzamba nubwo uyu mutegetsi akomeje kuvuga ko igisirikare cye kiri gutera imbere. N'amakuru yari yiriwe ahwihwiswa ku munsi w'ejo ko muri za provinsi abasirikare ba Ukraine bari kugerageza gukomangira ako gace kagenzurwa n'igisirikare cy'Urusa. Abasaga 190 mu gisirikare cya Ukraine bahasize ubuzima. Amakuru yari arimo aravuga ko ahubwo batari abo ngabo ahubwo ari abasirikare 740 gusa. Umwe mu bakomeye mu butasi bwa Ukraine nk'uko iki kinyamakuru Ukrainian Pravda kibivuga ngo yababwiye ko uwo mubare uri gutangwa n'Uburusiya atari wo, ahubwo ko batakaje abari munsi ya 200 gusa. Byose bigakomeza guca igikuba mu maso ndetse no mu matwi y'abanya Ukraine bakomeje kumva uburyo igihugu cyabo kiri gutakaza ku mirongo y'imbere ku rugamba. Amakuru ingenzi agaragaza ko mu gice cy'amajyepfo y'iki gihugu cya Ukraine mu burasirazuba kuba muri za provinsi hakomeje kuba ibintu bibi ari ikigaragaza kunanirwa kwa perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko kandi inkuru ikomeye muri iki gitondo ni ka 52 kajugujugu indege rutura intambara y'Uburusiya ibyimaze gukora bivuze ko ijugunye misiri 9 mu gace k'amajyaruguru ashyira uburasirazuba uvuye muri Mikolayivu satira za provinsi. Bivuzwe ko abasirikare 132 aribo bahasize ubuzima mu mutego igisirikare cy'Uburusiya cyari cyashoyemo abasirikare ba Ukraine bari bari kugendera ku mukandara wo kugerageza uburyo bakinjira muri za provinsi mu buryo bw'ibanga. Ariko bakibagirwa ko radari z'igisirikare cy'Uburusiya zabarebaga niko kubajugunyaho izo misile bikozwe na 52. Amakuru y'ingenzi akagaragaza ko ubiko bubiri bwari buri muri ako gace bwo munsi y'ubutaka nabwo bwahise busandazwa ku buryo bwihuse. Ibimodoka bibiri by'amavuta y'ibimodoka by'intambara nabyo bigahita bihatwikirwa. Ikinyamakuru Belarus Partiza gifite imboni yacyo muri ako gace cyavuze ko ambulance zigera ku 9 z'igisirikare cya Ukraine arizo ziri gukura inkomere muri ako gace kugeza ubwo abasirikare b'Urusi banze kurasa kuri izo ambulance kugira ngo nibura ko bakomeze bereke bamwe mu basirikare b'ingenzi ko igisirikare cy'Uburusiya nta mugambi munini mubisha gifite wo kubuza umutekano abanya Ukraine ahubwo ko aribo bikoraho. Naho kuri ya page ikomeye cyane ku magambo yatangajwe na perezida wa Korea ya Ruguru Kim Jong Un yandikira mugenzi utegetse Uburusiya Vladimir Putin ati ibyabaye byose nta banga turabizi, ariko icy'ingenzi uyu munsi ni ubufatanye budahagarara abarusiya mufitanye. Nzi neza ko icyakenerwa cyose Korea ya Ruguru twe duhari kugutanga umusada kuguhana inkozi z'ibibi. Ntabwo tuzifata ku cyo ari cyo cyose kizadusaba kwinjira ku mirongo y'imbere ku rugamba, kubera ko umwanzi muhanganye uyu munsi n'umwe nkuko weho ubwawe ubisobanura. Wegina ni bato, ibihano byagera kuri umwe ku giti cye kurenza ku mbaga yose ya Wegina. Ibi ndabivuga kubera ko umwanzi wacu ari we Amerika, hari ibyo agamije gukora mu guteranya Uburusiya n'inshuti, ariko kubera ko twebwe atuzi ntabwo azabivuga. Ariko ndagusabye icyo wifuza cyose kugira ngo ibintu bigende neza ku mirongo y'imbere ku rugamba turahari mu buryo bw'amaboko, uburyo bw'imbaraga turahari. Tuzi neza ko tuzarwanira uburenganzira bwacu. Muvandimwe ukomeze utere imbere kandi ibyiza byose ndabikwifuriza. Aya magambo ya perezida wa Korea ya Ruguru Kim Jong Un yandikiye perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yaguye mu biganza by'umunyamakuru w'ikinyamakuru Russia Gazette ari naho tuyakomora. Gusa bikavugwa ko aya magambo yaje aherekeza izindi ndege rutura za Korea ya Ruguru zigiye kwifashishwa n'Uburusiya ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Ukraine. Ni byinshi cyane bikomeye turakomeza gusesengura twifashishije imboni z'ibitangazamakuru biri ku mirongo y'imbere ku rugamba. Asanten sana.